Haleluya! Amahoro y'Imana abane natwe, ku mazina ni yayandi Umutoni Sandrine, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Uwiteka Imana abane namwe aho muherereye hose, impande enye z'isi, Uwiteka abashyigikire, abafite ibibazo Kristo abarengere, wowe uri kubona aho imbaraga zawe zinaniriwe, iza Kristo zitangire zikore mu izina rya Yesu. Njya nkunda kugushishikariza mbere y'uko twumva ijambo ry'Imana tugomba gushima. Umunsi ushobora gusa n'undi ariko ibibereye muri uwo munsi ntibise, cyangwa se ijoro rigasa n'irindi ariko ibibereye muri iryo joro ntirise. Wowe rero wabonye ari amahoro, shima Imana muri byose. Reka dusome, mbere y'uko twumva ijambo ry'Imana reka dusenge. Mwami Yesu, turagushimye turaguhimbaje. Waturinze, wabanye natwe, watugiriye neza, waturindiye umubiri n'ubugingo, uhimbazwe ushyirwe hejuru. Tugiye kumva ijambo ryawe ntirice mu gutwi kumwe ngo cyangwa se ringuke mu kundi, ahubwo rishinge imizi mu mitima yacu. Ndagusabye iyi saha ubane natwe udushyigikire. Ijambo ryawe tugiye kumva reka riremeshe abantu bawe, reka rigire aho ribakura n'aho ribageza mu izina rya Yesu, amena. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri muri Yesaya 41 umurongo wa 10 wo wonyine, kadusome mu izina rya Yesu. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Ijambo riratubwiye ntutinye, ngo kuko iri kumwe nawe. Ibibazo ufite, intambara ufite, ntutinye. Nubwo waba uri mu bihe bya ngirente, ntutinye. Ijambo riratubwiye ngo ntutinye. Ntukihebe kuko ndi Imana yawe, ngo ntukihebe. Haleluya! Bya bindi biguteje kwiheba, bya bindi biguteje kwiganyira, ijambo riratubwiye ngo ntukihebe kuko ari Imana yawe. Kadukomeze, nzajya ngukomeza ni koko nzajya ngutabara. Riratubwiye ngo izaza idukomeza kandi izaza idutabara. Nzajya ngutabara kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo, niko gukiranuka kwawe kwanjye. Amina. Imana itugirire neza, ntukihebe, ntukiganyire. Ijambo riratubwiye ngo ntukihebe. Ibibazo nubwo byakurenze ntukihebe, nubwo uri mu burwayi bwakurenze ntukihebe, nubwo uri kubona hirya no hino umeze nka cya kirema ku kidendezi ntukihebe, nubwo wabuze uwakunagamo ntukihebe. Haleluya, uhumure. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Simoni na Petero na Yohana bakesheje ijoro baroba baraburirwa neza. Nubwo nawe hari aho waburiwe ntukihebe. Haleluya. Yesu arangije araza arababwira ati ngo mumpe urushundura nageyo. Hari bya bindi uri kubona ko byanze, Kristo akunagireyo. Iyo Yesu anazeyo ntaswata. Haleluya. Imana itugirire neza, ntukihebe, ntukiganyire kuko ishoboye byose. Aho imbaraga zawe zirangiriye, turi abantu, hari aho imbaraga zijya zirangira neza, hari aho tujya twumva mbese birangiye tugeze kuri finali. Ariko umuririmbyi araririmba ngo gusenga kwacu kuyigereho. Haleluya. Uhumure, amasengesho wasenze ntazigera apfa ubusa. Ushobora kubwira umuntu icyo umubwiye kigapfa ubusa, ariko ijambo wabwiye Kristo uri gusenga ntirizigera ripfa ubusa. Haleluya. Amasengesho wasenze ashobora gutera Imana kwisubiraho, nk'uko yageze kwa Hezekiya. Hezekiya agiye gutamba, arangije yibutsa Imana imirimo. Nawe wibutse Imana, hari icyo waba warakoreye Imana, cyangwa se ukaba warakoreye umuntu akibagirwa, ariko Imana ntiyigeze yibagirwa. Ibutse Imana gusa, iratubwiye ngo ntukihebe, ntukiganyire kuko ari Imana yawe. Humura ibiguteye ubwoba, ibimeze nk'imisozi, ibihagaze imbere yawe, Kristo azabitatanye, kubera ko Kristo ashoboye byose. Imana ikugirire neza. Ntabwo amaboko y'Imana twayahindura magufi. ngo ananirwe kukurengera mu kibazo urimo. Hari aho yakurengeye ubona bikomeye, hari aho yakurengeye ugeze aho umwana arira nyina ntiyumve, Kristo aritamurura. Ni ukuri aratubwiye ngo ntitukihebe, ntitukiganyire, kuko ari Imana yanjye nawe uhumura. Ndazi ko imana zabaye nyinshi, ariko Imana ya Eliya iyi saha muhure, Imana ya Israheli iyi saha muhure. Yesu Kristo ni umutunzi w'imbabazi, akurengere mu kibazo urimo, yitamurure mu kibazo cya ngirente, yiheshe icyubahiro, kubera ko ni Imana itajya irya ruswa. Mu kibazo cyawe umuntu ashobora kurya ruswa, ariko Kristo ntazigera arya ruswa, azaturengera. Ni Imana itajya yitiranya amazina. Umugisha wawe nuza ntabwo uzayoboza uvuge ngo ndangira kwa runaka. Iyo waje uba waje, ntawawutangira. Umurozi ntiyawutangira, umurozi ntiyakora ku mugambi w'Imana. Haleluya! Humura, reka kugira ubwoba. Ijambo riratubwiye ngo ntutinye, ntukihebe, amahoro y'Imana abane nawe aho uherereye hose. Shalom, shalom.